Kera habayeho umugabo akagira umwana umwe w'umuhungu, kandi uwo mugabo akaba yari atunze inka. Umwana we w'umuhungu akaba yarakundaga kuragira inyana zazo. Nuko umunsi umwe aza kuza kwahura inyana, aragenda ageze mu rwuri, hakaba hari inka imwe muri zo yakundaga. Arangije ajya ayibwira ati: "Wa nyana we, nkuragire ubwatsi bwiza, nkuhire amazi nshaka, uzabyare inyana nziza, nzayike umukobwa nabengutse." Hafi aho ngaho rero hakaba hari agahinda. Agahinda kari aho kagenda kazerera, karangije karamwegera karamubwira kati: "Uzakwa ntahire." Nuko uwo mugoroba umuhungu aracyura arataha. Arongera asubira kujya kuragira inyana nanone, akajya abwira ya nyana yakundaga ati: "Wa nyana we, nkuragire ubwatsi bwiza, nkuhire amazi meza, uzabyare inyana nziza, nzayike umukobwa nabengutse." Agahinda hafi aho ngaho nako kakongera kakamubwira kati: "Aho uzakwa nanjye ntahire." Nuko igihe kiza kugera, ya nyana iza kwima, imaze kwima ihahaka ibyara inyana nziza cyane. Ya nyana iza ari nziza nk'uko umuhungu yabishakaga. Nuko arangije aragenda yegera se, aramubwira ati: "Dawe, iyi nyana uzayinkwere umukobwa nabengutseho kwa naka." Nuko ise arabimwemerera. Igihe kimwe ashaka abamuherekeza, aragenda ajya muri rwa rugo, ajya gusabayo umugeni. Umugeni baramumwemerera, bamaze kumumwemerera amukwa ya nyana. Amaze kuyimukwa, igihe kiza kugera, umuryango wemera kubashyingira, baramushyingira, umugore arataha. Ageze mu rugo yaraye ashyingiwe, umutware wo muri uwo muryango araza abwira se w'umuhungu ati: "Ndashaka yuko umpa umuhungu wawe tugatabarana." Nuko se aramusubiza ati: "Ese uramujyana hehe ko yaraye ashyingiwe, ko ubizi ko umugore yaraye aje uyu mugoroba?" Umutware aramubwira ati: "Nuramuka utamumpaye ndakunyaga kandi nawe munyage." Nuko umusaza abyumvise yumva biramuhangayikishije cyane, n'umuhungu we arabyumva, aravuga ati: "Aho kugira ngo mutunyage, reka uyu mugeni asigare dutabarane, nzagaruka musange." Nuko bukeye bafata inzira baragenda bajya ku rugamba, bajya gutabarana. Agahinda kagendaga inyuma ya wa muhungu, kamenyaga gahunda ze zose, kakamenya ibyo akora byose. Bageze mu nzira bagenda, agahinda karahindukira kaza kiyambitse isura ya wa muhungu, kinjira mu rugo. Ise w'umuhungu akigakubita amaso agira ngo ni wa muhungu we ugarutse. Arabaza ati: "Wowe se ko ugarutse kandi wari utabaye, bigenze bite?" Nuko ka gahinda kigize wa muhungu karamubwira kati: "Databuja arambwiye ngo jyewe nshatse vuba, ngo none ninitahire." Nuko umusaza arabyakira, agira ngo ni umuhungu wuje, kumbe ni ka gahinda kagarutse mu isura ya wa muhungu. Karaje karagiye kegereye wa mugore, barabanye, kamutera n'inda. Umugore abyara umwana wa mbere w'umuhungu, aramwonsa aramucutsa. Bukeye bwaho arongera abyara umwana w'umukobwa, aramwonsa aramucutsa. Abyara n'uwa gatatu, nabwo aramwonsa aramucutsa. Mu gihe abyaye umwana wa kane, umugabo aratabaruka, agarukana na shebuja, agarukana n'iminyago yari azanye. Nuko akimara guhinguka mu irembo, arasuhuza, arababwira ati: "Nimucanire inka." Ise w'umuhungu abyumvise arabaza ati: "Ese izo nka ducanira zirava hehe?" Umuhungu nawe aramusubiza ati: "Sindi naka se umwana wawe?" Umusaza arumirwa, aratangara cyane, aramubwira ati: "None se umwana wanjye hari aho yagiye? Ntabwo yigeze ajya gutabara. Umunsi muhaguruka, databuja yaramubwiye ngo niyigarukire kuko ashatse vuba, arongera agaruka mu rugo rwe. Nuko umwana wanjye rero ari hano, akaba ntaho yagiye." Umusaza abwira uwo muhungu ati: "Ikikuzanye ni izo nka uje kunyereka? Ko nabyaye umwana umwe akaba ari aho, ni ukugira ngo urye ibyanjye, numara kubirya uzayobore umuryango uwushyire so?" Arangije aramubwira ati: "Ntabwo nkwemereye, hoshi igenda, ntabwo uri umwana wanjye." Umwana Aribaza ati: "Ese ibi bintu ndabigenza nte?" Undi aramubwira ati: "Hoshi erega genda, ntago nkwemereye, nturi umwana wanjye. Umwana wanjye ntago yigeze ajya ku rugamba, umwana wanjye yagumye aha ngaha." Nuko umwana aragiye no kwa shebuja, aragenda aramubwira ati: "Rega databuja, untabare, dore naje ngeze mu rugo nzanye n'iminyago, none data yanyirukanye, yambujije kugera no mu rugo, n'inka n'iminyago byose yazanye twabiheranye ku irembo." Nuko shebuja abyumvise aratangara, aravuga ati: "Ibyo se kandi byaba ari iki?" Nuko shebuja arahaguruka, aragiye no kwa wa musaza. Ahageze arasuhuza ati: "Ni bite ko wampaye umutabazi tugatabarana, twamara gutabarana none tukaba tugarukanye, kuki wamubuza kwinjira mu rugo?" Undi aramusubiza ati: "Rega umwana wanjye waramwohereje mukiri mu nzira, ntago yigeze akomeza urugendo. Ageze hano mu rugo arambwira ngo niwe wamwohereje." Undi ati: "Reka da," ati: "Ntabwo namwohereje, umwana wawe ni wowe uyu nguyu, twarajyanye, twaratabaranye rwose, kandi niwe dutabaruka." Nuko aramubwira ati: "Reka nkwereke." Nuko muri ako kanya ka gahinda kaba karahingutse, karababwira kati: "Nimureke mbakize." Karakenyeye, kihinduye wa mwana w'umuhungu, karagiye karamwegereye aho yari ari, karamusuhuza, karamubwira kati: "Mbe kana?" Umuhungu ati: "Igihe waragiraga inyana ukayibwira ngo uyuhire amazi meza, uyiragire ubwatsi bwiza, uti izabyare inyana nziza, uzayike umukobwa wabengutse." Undi ati: "Urabyibuka?" Umuhungu aramubwira ati: "Ndabyibuka cyane." Ati: "Cya gihe rero ninjye wakubwiraga ngo nuko nzatahira, none ntacyo mwirirwa mupfa, ninjye gahinda mu nka, ninjye gahinda mu bantu, ninjye gahinda mu ihene, ninjye gahinda mu ntama. Ikintu cyose cyabagaho kitagira agahinda, none ubu ngubu ikintu cyose kigiye kuzabaho kigira agahinda, kigire iki kibabaza." Ati: "Kuva ubu kandi n'ubu ndasiga mbiberetse nubwo mutabigiraga." Ati: "Ariko noneho hinga nkubise mu rugo rwawe, nsubire mu nzu, ntware intwaro yanjye nigendere." Nuko agahinda gasubiye mu nzu, karangije karigitana wa mugore n'abana. Umwana w'umuhungu asubiye mu nzu, agiye kwinjira mu nzu asanga umugore n'abana ntabahari, arakabakaba hose araheba. Nuko umuhungu ahera ako kanya ariyahura, agahinda karamwica. Ise nawe agize ngo ararebye ibibaye ku muhungu we, nawe yumva agahinda nawe karaje, agahinda karamwica, arangije nawe afata umwanzuro wo kwiyahura. Abonye urupfu umwana we apfuye, aravuga ati: "Ubona umwana wanjye nacunaguje, none nkaba mubuze, kandi ari we nari mfite wenyine." Nuko agahinda karamwica, ahera ko ariyahura. Ngaho nguko ako gahinda kagiye kaza mu bantu.